dufite ishimwe ry'Uwiteka Imana twebwe abana bayo, yadukoreye ibikomeye natwe dukwiye kumushima. Dufite ishimwe ry'Uwiteka Imana twebwe abana bayo, yadukoreye ibikomeye natwe dukwiye kumushima. Shimwa Mana, shimwa Mwami, waraturinze amakuba n'ibyago. Abandi benshi barapfuye, twebwe uraturinda. Shimwa Mwami Yesu, shimwa Mwami, waraturinze amakuba n'ibyago. Yesu we, abandi benshi barapfuye, twebwe uraturinda. Shimwa Yesu w'i Nazareti, shimwa Mwami, waraturinze amakuba n'ibyago. Abandi benshi barapfuye, twebwe uraturinda. Tukweretse imfubyi n'abapfakazi, Mana ubatabare. Ni wowe wera wenyine Mwami Mana, wabaha kwihangana. Shimwa Yesu, shimwa Yesu, waraturinze amakuba n'ibyago. Abandi benshi barapfuye, twebwe uraturinda. Haleluya, amen. Turashima Imana kubw'uyu munsi mwiza, umunsi w'umugisha Imana kandi yongeye kuduha. Ntabwo bisanzwe, nta nubwo ari byo kumenyerwa, kuko uyu munsi nzi neza yuko hari benshi bamaze kugera ahacecekerwa, ariko kuba turiho n'imbabazi z'Imana. Niyo mpamvu turirimbye iyo ndirimbo yo gushimira Imana yuko yaturinze namwe ikabarinda. Uyu ni wa mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Reka kandi twinjire mu ijambo ry'Imana. Ngo tubanze dusenge gato, hanyuma twinjire mu ijambo ry'Imana. Turacyari muri rya jambo rivuga ngo intambara zo mu muhamagaro, cyangwa intambara umunyamuhamagaro ahura nazo. Imana ibaha umugisha. Data, mu izina rya Yesu Kristo risumba ayandi mazina, turagushima ku bw'aka kanya keza uduhaye Mwana. Ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru. Reka Mwami Imana, ntibibe ibyo dushaka, ahubwo bibe ibyo ushaka nk'Imana yawe. Ukuboko kwawe kwiza kutubeho n'imbabazi zawe zitugote. Mu izina rya Yesu Kristo, Umwuka wera aganze kandi ayobore. Icyubahiro cy'Imana gikora imirimo n'ibitangaza ku manywa na nijoro. Amen. Reka dusome mu gitabo cya Samweli wa mbere, ibice 18. Turaza kuvuga ku rukundo rwa Dawidi na Yonatani. Rusobanura iki? Rusobanura ukuntu iyo Imana yaguhamagaye mu ntambara uhura nazo, igushyiriraho abazigufashamo, cyangwa igushyiriraho breakthrough kugira ngo uzashobore kugera mu isezerano. Ntabwo ikureka ngo uhure n'intambara gusa, ahubwo muri izo ntambara igenda yigaragarizamo, kuko iba yaraguhamagaye ngo uzagere ku mugambi wayo ishaka. Ntabwo yakurekera mu ntambara gusa kuko zaguhitana, ahubwo ijyana nawe muri izo ntambara ukazisoza amahoro. Niyo mpamvu ikuzanira abakumenera amabanga ya Satani, kugira ngo ikakuzanira Mwuka wera akaguhishurira ibiri imbere, ukamenya uko usenga. Imana ibaha umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana. Amen. Amen. Adusome mu izina rya Yesu. Nuko Dawidi amaze kuvugana na Sawuli, umutima wa Yonatani uherako uba agati gakubiranyije n'uwa Dawidi. Kandi Yonatani
akamukunda nk'uko yikunda. Maze uwo munsi Sawuli ajyana Dawidi iwe, ntiyamukundira gusubira kwa se ukundi. Bukeye Yonatani na Dawidi basezerana isezerano, kuko yari umukunzi nk'uko yikunze. Yonatani yijishuramo umwitero we yari yiteye, awuha Dawidi, n'umwambaro we ndetse n'inkota ye, n'umuheto we n'umukandara we. Dawidi akajya ajya aho Sawuli yamutumaga hose akitonda. Abantu bose barabyishimira, ndetse n'abagaragu ba Sawuli. Haleluya. Amen. Iyo ni fezi isa nkaho irimo breakthrough y'Imana mu rugendo tugenda. Yesu ashimwe cyane. Hari igihe utangira, iyo uriho umugambi w'Imana ugatangira gukora icyo Imana igusaba, ugenda uhura n'ibintu bigucarenginga, ariko mu guhura nabyo haba hari ukuboko kw'Imana kuri kumwe nawe, kuko bariyo yaguhamagaye kandi iri kumwe nawe. Yesu ashimwe cyane. Dawidi ntabwo yari afite gukundana na Yonatani, kuko Yonatani yari imfura ya Sawuli, kandi muri Israheli umwana w'imfura niwe wasimburaga se ku ngoma. Nako si no muri Israheli gusa, no mu Rwanda murabizi ku gihe cy'abana, umuntu iyo yabyaraga umwana w'umuhungu w'imfura niwe wagombaga kuba aramutswe iyo ngoma ya se. Haleluya. Hanyuma Dawidi nta shingiro na rimwe yari afite ryo gukundana na Yonatani, kugira ngo bagere aho Yonatani amumenera amabanga ya se, kandi Yonatani yari ariho kuzasimbura se Sawuli. Ariko Imana kuko yari yaramaze kugaya Sawuli, yimikisha Yonatani ngira ngo ibyo nako yimikisha Dawidi ngira ngo ibyo narabivuze. Hanyuma Dawidi aje, kuko yari ariho umugambi w'Imana, Imana yemeza umutima wa Yonatani kuba inshuti na Sawuli nako na Dawidi. Yesu ashimwe cyane. Amen. Bisobanura iki? Iyo turi mu muhamagaro tugahagarara mu murongo Imana yaduhamagayemo, tubona uburinzi bw'Imana, tubona ubushake bw'Imana, tubona ukuboko kw'Imana, tukabona gukomera kw'Imana. Nubwo ibidutera amabuye biba ari byinshi, ibidukoba ari byinshi, ibiduca intege ari byinshi, ariko Imana ihagararana natwe kugeza turangije urugendo. Haleluya. Wibuke igihe cya Ezra, cya Nehemiya, arimo ataha kubaka ibikingi by'iwabo no kubaka urusengero. Yinjiye mu gihugu hahagurutse abitwa ba Senikerebu na ba Tobiya, baravuga ngo niyo mwabyubaka ingunzu zizaza zibihirike. Bibiliya iravuga ngo ukuboko kumwe kwashyiragaho itafari, mu kundi gufashe inkota. Haleluya. Umuhamagaro ugezwaho ugomba kugera n'amasengesho. Haleluya. Amen. Biragusaba iki inshuti yanjye wowe wahamagawe? Biragusaba iki wowe uzi icyo Imana yavuganye nawe? Gutinda imbere yayo, nkunda kubivuga ibyo bintu, kuko niho umenyera amabanga, niho umenyera inzira ukwiye kunyura. Wibuke Ezra bageze ku mugezi ahava, barimo bataha bayoba inzira, arangije Bibiliya iranga ngo bajyaho ngo basenga Imana, bayoboza Imana inzira. Ntabwo Yonatani yari afite ishingiro na rimwe ryatuma akundana na Dawidi, ariko kuko Imana yari ifite umugambi ukomeye kuri Dawidi, yamuhaye uwo nguwo kugira ngo babane muri icyo gihe gikomeye. Haleluya. Wibuke Mose avuka, kuko yari ariho umugambi wo kuzasohoza ubwami bw'Imana, byatumye arererwa ahantu azatera agahatera hazi. Haleluya. Yiga amabanga yaho, yiga ubucakura bwaho, yiga ibyo bagambira, yiga imigambi, yiga uko bahaza, yiga uko bahagenda. Ntabwo yaje hamutumiye, yaje ahazi. Dawidi nawe yabanje kuza kwa Sawuli gucuranga inanga. Gucuranga inanga bivaho, asubira mu ntama. Bakajya bamutumira uko Sawuli yatewe n'imyuka mibi. Igihe kigeze Sawuli ati gumaho. Igihe kivaho nibwo yinjiye mu rugamba, ariko Imana yari yaramuzanye kugira ngo arebe ibibera aho ngaho.
arebe protokole y'ibwami. Imana aho hantu iguteretse iragira ngo uhitoreze. Imana yaguteretse kugira ngo umenye ubwiru bwawe. Igihe nikigera izakwagurira imbago. Haleluya. Amen. Aho utinze ntuterwe ubwoba nuko uhatinze, ahubwo uhatindanye iki? Yesu ashimwe cyane. Amen. Dawidi nicyo gituma atigeze aterwa ubwoba n'ibyo Sawuli amukorera. Amaze kumuhunga ntabwo yagiye ngo asubire iwabo kwa Yese agera avuga ati data ngivinze up kuko uriya mugabo azanyica. Ahubwo Bibiliya iravuga ngo ageze mu isi ngo arimo ahunga agiye mu buvumo bwa Adulamu, abantu 600 bamusangayo. Haleluya. Amen. Dawidi Sawuli amaze kwica abahanuzi b'i Nobu, harokotse umwana umwe wa Ahimeleki witwa Abiyatari, ngatorokana efodi arahunga asanga Dawidi mu buvumo bwa Adulamu, ajya kuba umutambyi w'iryo torero cyangwa w'urwo rugamba. Imana iguhagurukirije, ndashaka kuvuga ngo Imana mu muhamagaro ufite iguhagurukirijemo b'Abiyatari bazakumenyera ibihishwe biri ku mutima w'Imana. Mu muhamagaro ufite Imana iguhagurukirijemo Bayonatani bazakumenyera amabanga ye baguhiga. Imana ihagurukije abo bagabo bo kugufata amaboko. Mose arimo agenda n'Abisiraheli ngo yarasengaga yamanura amaboko bagatsinda. Umugoroba umwe Imana imuhagurukiza Huri. Haleluya. Amen. Na Aroni bamufata amaboko. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ngo bagezeho baruha gushyigikiriza amabuye n'iki? Ni amasengesho, kuko isengesho rimeze nk'urutare, izuba rirava rikaguma uko ryakabaye, imvura ikaguma uko ryakabaye. Isengesho nta kijya kiyikura mu position ryahagazemo. Isengesho niyo ntambara itagira ending. Isengesho niyo ntambara itagitsindwa. Isengesho ni rwo rugamba rusoza ibyananiye abantu bose. Baramusengeye mu yandi magambo, niko gufata amaboko ye ngo bakayashinga ku rutare. Babaga babwira Imana ngo muri uyu mubabaro ntakiranire, muri uyu mubabaro nta gucumureho. Ubwo kudacumura ku Mana ni ukwegama ku rutare, niyo Kristo. Haleluya. Amen. Arangije ngo atsinda amahanga yose kugeza igihe yabagereje aho yabagereje, akajya mu ijuru nabo bagakomeza yimitse Geshuru. Haleluya. Amen. Ndashaka kuvuga iki? Mu ntambara ufite hari abo Imana iguhagurukije. Imana iguhagurukirije abagabo bo kugufata amaboko. Haleluya. Ntugire ubwoba, Imana ihagurukije abagabo bo kugufata amaboko. Muri iyi ntambara y'uyu munsi urimo, mu makuba urimo, mu byago urimo, ntabwo uri wenyine, uri kumwe na Kristo, kandi Kristo aguhamagariye. Pawulo arimo agenda ajya mu butumwa bwiza, ageze i Makedoniya, yaragiye ngo barimo bambuka babura aho bari burahe. Ariko kuko Imana yari yavuganye nawe, isanga yamuteguriye umugore ngo wacuruzaga imyenda y'imihemba, yitwaga Rudiya. Rudiya yabakoreye protokole amaze gukizwa, yumvise ijambo ry'Imana, abakorera protokole. Icyo bari batemye cyose yarakibahaye kugira ngo ubwami bw'Imana bukomere. Hari abantu Imana ihagurukije kugira ngo ubwami bw'Imana bwamamare. Hari abantu Imana ihagurukije kugira ngo bagufate amaboko usohoze icyo Imana yakuremeye. Hariho abantu barimo bagukurikirana bakumva. Yesu ashimwe cyane. Barimo bagukurikirana bakumva. Ikibazo si uko utarababona, no. Amaso yawe nubwo atarababona, Imana yamaze kubategura. Igihe kigiye gusohora kugira ngo ubaboneshe amaso yawe, hanyuma umutima wawe unezerwe kuko winjiye mu isezerano. Haleluya. Nta kintu cyiza nko kwitsamura bakakubwira ngo impore. Haleluya. Urakire. Nta kintu cyiza nko gusitara bakakubwira ngo impore. Icyo gihe nta nubwo wumva ububabare bwaho wasitaye ku bwa rya jambo ryitwa ngo mpore. Haleluya. Amen. Yesu Kristo ari kumwe nawe, ariko Yesu buryo ari kumwe nawe ni abantu yahagurukije.
yamaze gushyira mu mutima wo kumva ibyo uvuga, ibyo usobanura, uko umeze, umugambi ufite. Dawidi amanutse amaze guhunga Sawuli, Yonatani yamusanze mu mirima aravuga ngo data yatsizoye kukwica, none hunga ujye kure. Ariko igihe cyose Sawuli yahagurukaga agiye guhiga Yonatani, yagiye guhiga Dawidi, Yonatani yoherezaga intumwa zibwira Dawidi ngo uyu munsi turacyaha namwe mucaha, bagahora banyurana gutya. Marayika w'Imana agendana n'ubuzima bwawe, ajya akubisikanisha n'umwanzi. Ntugahure n'umwanzi wawe nk'uko abishaka, ahubwo marayika w'Imana ajya gukingiriza umwanzi wawe anyureho. Amaraso ya Yesu Kristo niyo yashyizwe ku nkuta z'ibikomanizo by'imiryango. Uwo munsi Abisirayeli ntibarimbutse muri iryo joro kubw'amaraso ya Yesu. Natwe turiho kubw'amaraso ya Yesu Kristo. Reka muri uyu mugambi w'Imana dufite hariho amaraso ya Yesu Kristo arimo kugenda agukomejeho. Mu izina rya Yesu ntacyo uzaba. Amen, amen, amen. Ndimo ndavuga ngo ntacyo uzaba. Amen. Nta kintu uzaba. Amen. Niba warizeye Imana ntacyo uzaba. Amen. Haleluya. Nta kintu uzaba namo. Ukuboko kw'Imana kukuriho. Urukundo rwa Dawidi na Yonatani ni ukuri kose ntirwari rukwiye kubaho, ariko kubw'umuhamagaro wari uri kuri Dawidi, Imana yagujuje muri Yonatani kugira ngo azacike amaboko ya Sawuli. Haleluya. Imana igira abayuzuza mu rukundo kugira ngo ucike ibyago bya Satani aguteza imbere, ucike igisuzuguro Satani aguteza imbere, ucike agahinda Satani agusize imbere. Imana ya Israheli igira abayuzuza mu rukundo rw'umuhamagaro ufite kugira ngo bawufinanse. Amen, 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 amen. Mana ndagushima kubw'ijambo ryawe. Haleluya Yesu. Uyu mwanya uhagurutse abasore n'inkumi, uhagurutse abagabo b'ibikwerere, uhagurutse ba Rudiya, uhagurutse ingeri zose, uhagurutse Mwami Imana kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro, izina ryawe ryamamare, izina ryawe rishigwe hejuru y'amajuru, izina ryawe ricwire isi yose, izina ryawe rigendera abatarimo bumva uyu munsi ibirimo bivugwa, izina ryawe rifungura amatwi y'abatumva izina ryawe, izina ryawe Mwami Yesu ryamamare hose. Hallelujah. Ryamamare hose. Hallelujah. Ryamamare hose. Hallelujah. Mana ndasaba ngo izina ryawe ryamamare hose. Amen, amen. Ugirire neza abadukurikirana bose. Amen. Ugirire neza n'abatadukurikirana Mwami. Amen. Ugirire neza abadukunda. Ugirire neza n'abatadukunda. Ugirire neza abatwifuriza neza. Ugirire neza n'abatwifuriza inabi. Uturinde ikigoyi cy'umugoyi Mwami. Ukuboko kwawe kwiza kudutindeho. Imbabazi zawe zitubeho. Nehemiya yaravuze ngo ariko ibyo byose sinabiheshejwe n'ikindi, ngo ni ukuboko kwiza kw'Imana yanjye kwari kundiho. Mana ndasaba ngo ukuboko kwawe kwiza kutubeho mu gihe nk'iki. Hallelujah. Mu gihe nk'iki cyo gusana igicaniro, mu gihe nk'iki cyo gusobanukirwa umuhamagaro, ndasaba ngo ukuboko kwawe kwiza kutubeho mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Urakoze Yesu. Izina ryawe rihabwe icyubahiro Mwami, mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibaho umugisha, Imana ibaho umugisha, Imana ibaho umugisha. Yesu ashimwe cyane. Ndumva muri nge ndimo kubwirwa gusenga isengesho ryo gusengera amahanga. Yesu ashimwe cyane. Reka dusenge. Uwiteka Mana Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mana waremye isi n'ijuru, Uwiteka Mana ikora imirimo n'ibitangaza, uri Imana y'imbaraga n'ubutware no gukomera, uri Imana ikomeye kandi isumba isi n'ibiyuzuye, uri Imana ishobora byose kandi idashobora kunyeganyezwa n'ikintu icyo ari cyo cyose, uri Imana ikomeye kandi ikora ibitangaza, uri Imana ikora ibitangaza kandi ikora ibikomeye. Haleluya. Uwiteka Mana Abrahamu na Isaka na Yakobo, uyu mwanya Mana ya Isiraheli, gitare gikomeye, Uwiteka Mana Nyiringabo, ni wowe Uwiteka wenyine uriho kandi uzahoraho, ni wowe Mana y'imbaraga n'ubutware no gukomera, ni wowe Mana ifite imbaraga
n'ubushobozi, ni wowe Mana ikora ibitangaza aho rukomeye, ni wowe Uwiteka mwami Mana ya Aburahamu, ni wowe Uwiteka waremye isi n'ijuru. Mana ndakwinginga aka kanya, Uwiteka Mana ya Isiraheli, uri Uwiteka Imana isumba isi n'ibiyuzuye, uri Uwiteka Imana ikora ibikomeye, uri Uwiteka Imana yo kwizerwa, uri Uwiteka Imana y'imbaraga, uri Uwiteka Imana itabara, uri Uwiteka Imana ikora ibitangaza, uri Uwiteka Imana, uri Uwiteka Imana mu izina rya Yesu. Mana ya Isiraheli isumba isi n'ibiyuzuye, uyu mwanya ndakwinginga, uyu mwanya Uwiteka ndaguhamagara kugira ngo ukore ibitangaza mu isi. Mana ya Aburahamu, Yesu w'i Nazareti, Data mu izina rya Yesu Kristo, oh Yesu wabambwe ku musaraba, Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Shama, Yesu mwana w'intama w'Imana, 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 Yesu mwana w'intama w'Imana. Ngwino ukora ibikomeye mu mahanga, ngwino ukora ibikomeye mu isi, ngwino ukora ibikomeye mu mahanga, ngwino ukora ibikomeye mu isi. Yesu ukora ibitangaza, Yesu ukora ibikomeye, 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 izina ryawe ryamamare. Yesu ukora ibikomeye, bwami bwawe ukora ibitangaza, imbaraga zawe zikora ibikomeye, imbaraga zawe zikora ibitangaza, imbaraga zawe zikora ibikomeye, imbaraga zawe zikora ibitangaza. Mu izina rya Yesu Kristo risumba amazina ariho nayigeze kubaho, imbaraga zawe zibohora imbohe, imbaraga zawe zikora ibikomeye, imbaraga zawe zikiza abarwayi, imbaraga zawe zihumura impumyi, imbaraga zawe zitanga agakiza, imbaraga zawe ziruhura abarushye, imbaraga zawe zikora ibikomeye, imbaraga zawe zikora ibikomeye, imbaraga zawe zikora ibikomeye. Mwami Yesu, izina ryawe rishyirwe hejuru. Uwiteka waremye isi n'ijuru, mu izina ry'umwana wawe Yesu Kristo risumba amazina ariho nayigeze kubaho, ndaguhamagaye aka kanya Mwami, kugira ngo utemurure ikirere cy'ikuzimu, utemurure ikirere cy'ikuzimu, utemurure ikirere cy'ikuzimu, utemurure ikirere cy'ikuzimu, utemurure ikirere cy'ikuzimu. Mu izina rya Yesu Kristo risumba amazina ariho nayigeze kubaho, Data izina ryawe rishyirwe hejuru, kuko uri Imana igira neza kandi uri Imana ikora ibitangaza. Mwami ushyirwe hejuru, Yesu uhabwe icyubahiro. Iteka waturemye, Mana isumba isi n'ibiyuzuye, reka abe ari wowe ushyirwa hejuru. Ibikwiyitirira bizime, ibikwiyitirira birimbuke, ibikwiyitirira bipfe. Mu izina rya Yesu Kristo, Data abe ari wowe ugaragara. Witeka uhabwe icyubahiro, kuko uri Imana yumva gusenga. Itamurure mu mahanga yose, witamurure impande enye z'isi, witamurure imbere n'inyuma, witamurure hirya no hino, kugira ngo izina ryawe Kristo rihabwe icyubahiro mu bihe nk'ibi, rihabwe icyubahiro mu gihe nk'iki, rihabwe icyubahiro masaha nk'aya, rihabwe icyubahiro mu mahanga yose. Itorero Mwami ryongere kwaka, izina ryawe rikora ibitangaza. Mwami Yesu, uhereye ahangaha n'impande zose zo mu isi, mu izina rya Yesu Kristo risumba amazina ariho nageze kubaho. Witeka Mana ya Isiraheli, ushimwe ushyirwe hejuru, uhabwe icyubahiro, uhereye none n'iteka ryose. Amen. Imana ya Isiraheli ibahe umugisha, ugirirwe neza n'Imana Data wa twese wera usumba isi n'ibiyuzuye, akomeza akora ibitangaza mu isi no mu ijuru, uhereye none n'iteka ryose. Amen.